Twongeye kubaha ikaze mwe mukomeje gukurikira Special Thanks Singers Rwanda. Uyu ni wa mwanya twabateguriye amwe mu mateka yaranze aba baririmbyi kuva ubwo batangiraga iyi korali kugeza uyu munsi aho basigaye bakora umurimo ndetse ku isi hose. Hari mu mwaka w'2019 ubwo amashuri yo mu Rwanda yari agiye gutangira. Nyabihu TVET School and Rwanda Coding Academy yagombaga kwakira abanyeshuri muri uwo mwaka. Aba baririmbyi baje guhurira hamwe mu itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi muri icyo kigo, nk'uko bose bari baje kwiga mu mashami agiye atandukanye. Mu itsinda rigari ry'abizera ndetse n'abanyeshuri b'itorero ry'Abadivantisite mu munsi wa karindwi ryabaga muri icyo kigo, nimo abo basore bose bari. Gusa batatu muri bo bagize umugambi y'uko bakwenda korali ku rundi ruhande, bakaza kwita Special Thanks Singers Rwanda. Muri icyo gihe cyose bakomeje gukora umurimo ari batatu. Mu gihe gitoya cyane baje kubona abandi bagenzi babo bifuza ko bafatanya nabo umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza ndetse bagakomeza kwerereza Umwami Imana. Mu mwaka w'2020 nibwo bagize igitekerezo cy'uko bakoresha indirimbo, amashusho ndetse n'amajwi. Bize umugambi y'uko bagiye gushaka gukoresha indirimbo imwe gusa y'amashusho, bagakoresha n'indi ndirimbo imwe y'amajwi. Igitekerezo cyarafashwe, umwanzuro urafatwa ndetse amafaranga arakusanywa. Gusa habonekamo bamwe bavuga bati: "Se ntibyashoboka ko twakoresha igitaramo rusange, tugakoresha igitaramo nterankunga, hanyuma ayo twabona twaza kuyifashisha none tugakora izindi ndirimbo ndetse zirenze ku zo twari twarapanze gukora, tukajya mu ndirimbo eshanu, hanyuma ibintu bikarushaho kuba byiza?" Itariki y'igitaramo nterankunga yarageze, maze umunsi umwe hari ku isabato, abizera, abayobozi, abatuye hanze bose baraje, baje gutera inkunga korali Special Thanks Choir urukundo ndetse n'ibinezaneza bari bafite byo kuzajya bakomeza kumva indirimbo zabo. Muri icyo gitaramo habonetse inkunga ingana n'amafaranga y'u Rwanda 250,000. Abaririmbyi bahise bategura plan nziza cyane yo kuzajya muri studio gukoresha amashusho ndetse n'amajwi. Gusa muri icyo gihe nibwo hahise haduka icyorezo cya corona virus, nibwo lockdown yabaye, ibintu biba nabi cyane. Kongera guhura kw'abaririmbyi biba ikibazo, dore ko benshi bari badatuye ahantu hamwe, bari batuye mu turere dutandukanye ndetse banasengera ku nsengero zitandukanye. Birumva kudacika intege kwabo mu ntero yabo ivuga ngo: "Umurimo tuzawukora, umurimo tuzawukora no mu bihe biruhije, kabone n'ubwo byaba bigoranye cyane, nta cyatubuza gukora uyu murimo." Byarabaye, bapanga gahunda yo kuzajya guhurira ahantu runaka hafi ya studio bagombaga gukoresherezamo indirimbo. Indirimbo zarakozwe, harimo nyinshi cyane mwakunze, imwe yitwa Intwarane, iya kabiri ikitwa Izina Ryiza rya Yesu, iya gatatu ikitwa Icyubahiro cyo mu Isi Hari Ntacyo, indirimbo ya kane, indirimbo benshi bakunze ivuga ngo: "Umunsi mwiza twese dutegereje uraje kandi uri bugufi, kuko twese tuzabonayo abacu twaburiye muri iyi si mbi. Oh, uwo munsi mwiza turawukumbuye." Igihe cyo gusoza amashuri cyarageze, aba banyeshuri ndetse n'abaririmbyi bagombaga gutandukana byanze bikunze, buri wese akerekeza mu gace k'iwabo, dore ko bari bakiri bato. Akarere ka Rubavu, akarere ka Musanze, akarere ka Gicumbi ndetse n'akarere ka Nyabihu babarizwagamo. Itariki isoza amashuri yarageze, abanyeshuri bagombaga gutandukana byanze bikunze. Gusa nta cyababujije gukomeza kuvugana ndetse no gukora umurimo, dore ko bakomeje gukora indirimbo imwe yitwa Humura ndetse n'iyo bita Iriho mwese mwakunze. Izi ndirimbo zose zikaba zizabageraho mu minsi mikeya. Aba ni bamwe mu bagize iyi korali Special Thanks Choir, kuko ngiye kubabwira. Mu bagize iyi korali harimo Munyarubuga Jean de Dieu, ubarizwa mu karere ka Nyabihu, akaba ari we muyobozi w'iyi korali. Manishimwe Mugisha Jean Paul, ubarizwa mu karere ka Gicumbi, akaba ashinzwe iterambere ry'iyi korali. Kwizera Samuel, akaba ari we mutoza w'iyi korali, akaba abarizwa mu karere ka Musanze. Nizeyimana Shema, utuye mu karere ka Musanze, akaba ari we ushinzwe iby'umwuka muri iyi korali. Shadrack Bigirimana, ubarizwa mu karere ka Rubavu, akaba ari we ushinzwe discipline muri iyi korali. Tukagira Gashema Yves ndetse na Hakizimana Israel, akaba ari bo bashinzwe connexion ndetse n'ibikorwa byose muri rusange cya korali. Aya ni amwe mu mateka magufi y'iyi korali tubashe kubagezaho. Ibindi bikorwa byose, ibiganiro, indirimbo, byose muzajya mubisanga kuri iyi channel yacu yitwa Special Thanks Singers Rwanda.